Simana imeze bite amakuru kandi poa kabisa cyane twaraburanye tumaze iminsi tudaherukana gusa numva nshaka kongera kubabona nyine nari nagukumbuye nta kibazo rwose ntarebe burya naragiye nkomeza kubatekereza mwangiriye neza numva nshaka kugaruka birumvikana hano se kari neza gusa zihaba hano nta kintu kibi kijya kihaba ariko mani hari ikintu nashaka kukubaza ikizi hari ibintu mushiki wawe yambwiye arambwira ngo uriya muntu nita mama umwe wandeze uzi ngo ntabwo ari mama ngo ni umuntu wantoraguye gusa arandera nta kintu dupfana baraziho ibyo bintu rero nta kintu biziho sibyo bazagiye ukamwibariza nyoko kariko bimeze niho waguha kuri mani igihe mani ntakuri mani mbapfira ikibazo mani ntabwo nabimenya ngiye rimwe na rimwe ntekereza kuba nabimwibariza ariko umutima ukanga kubera ubwoba yambitsemo niyo mpamvu nabanje kuza kubabaza nk'abantu muri hafi nisanzuraho ariko nubwo umuntu yakubikamo ubwoba uramubaza ukamenya ukuri ugacangamuka none se nudacangamuka ukeka yuko ari nde uzagucangamuka ubu ntabwo gusa namuhera namubaza ngo wowe wumva ukuntu uzabigenza kumva ukuntu uzabigenza wowe umunsi azaba yiriwe mu rugo atagiye mu kazi uri kumva uzicara sibyo utekere uri kumva umufurire umukore utuntu twose ikintu cyose azagutegeka uzacyemera namara kucyemera nujya nko ku meza agiye nko kurya mugiye kumutegurira ku meza umwarurire yicare yatuje umuganirize icyo nzi cyo ntakazabya ntabwo umuntu iteka ryose ahora ashaririye mana ameze nk'umuravumba ibaze rero ibaze yagukuri mwana yagukuri ahubwo ngewe buriya ngewe ntabwo hano mfite amagambo menshi yo kuvuga ngewe nari mfite gahunda yo kwigira mu mujyi ngiye harazanya Nyamirambo turaza gusubira buriya iyo nama ngiriye rero ndaza kuyikora wowe uze gukora ibyo nkubwiye n'ibitarya uzamenye ko ndi bidage oya nzagerageza ndebe uko bizakunda ahubwo nanjye reka mbe nyarutse mbe ngiye mu mujyi tuzasubira uko nzakubwira uko byagenze nta kibazo Njia kweli ni ya mama, mwanaume nilikujali kwa kila hali. Mapenzi, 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 mapenzi. Mpenzi sikuzani kama ungefanya ushenzi na rafiki yangu. Bimeze bite? Ese uramushure ngo bimeze bite? Mwana ari birye ni umuntu uraho nyine tunye Nase ni umukozi wanyu cyangwa ntabwo ari umukozi wacu mwana cyangwa nawe watwaye kezi wari watwaye kezi aya ntabwo yamutwaye mwese ubu yamutwara mwana ese kezi budi yagiye ntabwo wamenya ahantu kazi yagiye Keza ntabwo yageze hano uyu munsi muheruka ejo bundi agendana n'ibisaza ejo bundi hashize iminsi 3 ikivuga kadaheruka ahangaha kuva yagendana n'ibyo bisaza ntabwo yari yagaruka hari ibisaza wigeze ubona hano mwana byaramujyanye byaraje hano biramufata biramuzamukana nkengereza hano uhare ku muhanda mbona bimwinjije mu modoka baragenda ubu byari njya nkubwira ibiyese mwana kwa kundi wishe mushiki wawe nakubaza ikintu ukanga kugira ikintu bimbwiraho mushiki wawe mbona nabi oya nawe nyine mbagenda nkubona oya nawe ndimo ndakubona ntabwo nakubesha tubwiye nawe ndimo ndagenda nkubona ndimo ndabigaho ako ngemwe ko vira muzira kwazo ese isugenda mufashe rwose ngiye ubunagaranga muri undi wishije mushiki wawe ntugire n'ikintu unambwira kujyanye nawe ugahora ubeshya urumva iki ngiye nabita uzagaruka ibyo bisaza byamugaruye wowe ibintu kozura oya nibyo wowe ibintu kozura bibona yari kumwe n'ibisaza ariko yagiye mureba ngewe yagiye umureba se imodoka bayiparitse hari ibisaza biraza biramufata bimujyana yesu nabonye bimushyira mu modoka ibintu urabona ubutadushyize mu makuru ngomba kuvuga ibintu dushizemo ngomba kuvugisha ukuri ibyo byanyu si bindeba ibyo mvuze ni ukuri ibyo mvuze ni ukuri Njia kweli ni ya mama, mwanaume nilikujali kwa kila hali. Mapenzi, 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 mapenzi,
bimeze bite se ese ko mbona wihuta cyane wakandaga ikibazo nanana gisipurine abantu bamamwamamwa mu migi ubu si wowe urabona umuntu ari kwigendera ukaza ngo si urabona ndi imbwa ariko bagomba nutabyibuha amafaranga mushiki wawe yiba abagabo cyangwa se abakura uyishyira amajya hehe ese urashaka ko ndenganga njyewe nshima uko imana yandeye ntabwo byibuha rwose ukuntu mushiki wawe yirirwa akura abagabo b'abandi ntabwo ari uko wakagombye kungana wakagombye kuba ufite yabura n'akada karindwi kagaragaza ko azagira ngo ngane nk'aho ifuso ingana gutyo erega twebwe twebwe tuba twarashimye imibiri yacu ari igihe aba ari ubuyoka gusa ntabwo nituma mushiki watwara abagabo b'abandi abajya se njyewe harandiye umuntu uzamubaze harabona naza kugukura se byibuze ngo uvuge wenda ngo iki n'iki ahubwo uzabimubaze ngiye ibyo ni ibyanyu by'abagore no urashaka gufata umuntu w'umugabo ukamushyira mu bintu byanyu by'abagore mani njye ntabwo nzi ibyo uri kumbwira ariko njye reka nkomeze gahunda n'uwagenda wandisipurine nawe rero warashibaye tukabona bose ubonye sasa uzi ibintu bimbayeho umuye n'ikigore harakinga n'umusozi bakeneye umutima mubi sinzi cyambazaga ibintu byo gusabusa ntazi uzi ko numvise witonganya nkagira ngo turanagukubise shawa cyambwiraga ubugambo mupfu y'ibigore se by'iki gihe ntabwo uzi uko byabaye ntabwo byiyuha nta gisipurine bikigira ubwo wasanga rero kugira ngo muzimure y'amagambo y'abagore nzi gute uzi ibintu kimbwiye ndagize ikirambwiye ku mushiki wawe ngo yadutwariye abagabo ku nkawe ngo ni ukubera iki ngo utabyibuka mbese aza kubikubaza aza kubimbaza ukagira ngo ni njyewe utwara abagabo babo wasanga hari uwamugutumye ugenzure neza mbese ni ikigore wagira ngo cishwe n'inzoka hariya umunyumvira ndikibwiye ati se wagira ngo ngare nawe hagira ngo mibe z'isi yose wagira ngo baze mukoyoreye ubwo se kimeze gite kimeze gite none ruri hariya nazi kingana umusozi iyo wagifashe n'agafoto ukazana ntirebera abanza ari n'ururaya hawe genda se mbonye nazi ukuntu ururaya se rungana gutyo rungana gutyo ibirayi se karibyo mbona bikunda kuba bingana umusozi reka nase ngo bimeze bite ntari nanjye mba nibereye hano mba narangije akazi nkaza kwicarira hano nanjye hari ibintu mba nibereyemo ngiyemo hano haruguru cyanyangirije umunsi mwana reka mbanze ngera mu nzu ndeba utuntu mfatamo mbone gukomeza nyine gahunda zanjye ngera mu nzira byose nanabitunganyije cyane umutima mubi mane ndumva nanameze neza narebera ko ndeba sawa gera murebe uru ni urugo ni ikuzimu nihe ubu nzakomeza kubaho muri ubu buzima koko nzageza ryari none hatangiye no gutuka abantu ahuye nabo mu nzira ibi ndabirambiwe ngomba kuva muri aba bantu nkigendera ngasubira iyo naturutse nkigera mu rugo ibi ntabwo nazabivamo ariko mwana uva mbwira ibintu wakoze ejo bundi warabibonye ibiki se ufata urabizi yuko mushiki wanjye sibyo urarishyiriye warangiza ukaza kumuteranyiriza hano nasubije ibintu yarambajije nta kosa nakoze wibagiwe ko uri yarisheriwe mana wibagiwe ko uri yarisheriwe njye ntabwo nari mbizi ngo ntabwo wari ubizi gute se utabizi mana navugishije ukuri ibyandebaga ndabirangiza nta kindi kosa wambaze umva mubwire ntabwo ukuri kose uzi ukuri kose uzi ntabwo ari ngombwa ngo kugaragaza sibyo ibintu wakoze ntabwo ari byo mwana ukuri kose uzi ntabwo ari ngombwa ngo gushyire ku karubanda gusa niba yaragendaga agashaka amafaranga akatuzanira tukabaho wowe ibyo nuryamyemo n'ibyo kwaso wowe ko nta kazi ugira kuba wicaye hano amafaranga azana ntabwo warya uzongera gutema iki ntabwo namubesheye dore ibisaza narabibonye kimwe cyaje hano ikindi gisigara ku modoka bamushyira mu modoka baramujyana rero ibyo bintu bukora ntabwo aba ari byiza none se kuzi yuko ari gutuma tubaho hano ibintu byawe ntabwo ari byo ubwo ushatse kumbwira ko dutunzwe n'amafaranga ava mu buraya ari uburaya ariko umukuru uri n'igicucu ari uburaya akabujya mu buraya akazana amafaranga tukaba akishyura inzu ubwo nawe ugatema baba yamuhaye niba ari nuko bimeze ntabwo nzongera gutungwa n'amafaranga y'uburaya nzishakira yanje ariko mujye kujya mu ntesha umutwe navugisha kandi mbombo umuntu uri igicu mbombo umuntu uri itara nigendera nkora cyo sinzi ibyo uri shonga sana wowe mbona ntazi ibintu byawe kandi wigeze uriya mukobwa nzamukunze gutwe ibyo bintu mba numva bincanga ese ubundi bwirwa kandi umukobwa nirwa ndakirukankaho
n'ubundi mba mbizi ko abakobwa benshi bankeneye kunzi ko undi mukobwa mwiza kandi nakiruta kuko kanisha umutwe njye nanamfashe nino sanjye nanamwica gusa ariko nyine ikintu sigaje ni kimwe gusa ngomba kujya kureba uriya muhungu nkabanze nkamenya neza ese ni umukozi wabo ese amakuru ampaye mu kanya niyo ibyo bisaza kuko byaraje nyuma yaho nibwo nzafata umwanzuro kuko kugeza ubu ngubu ndabona nta mwanzuro mfite ariko noneho bigeze ubu ngubu byonyine ngenda mutse mufashe noneho gusa njye naramwica noneho kugira ngo bigeze gusa ubundi busi nataye umutwe ntabwo uriya mukobwa yarakwiye kuntesha umutwe ngombe mugatire ubu ntabwo nyabura nawe uko byasa kose bijyanye nawe birangirira aha ngaha bigomba kurangira tu amakuru se Messi bo amakuru ni meza wowe se amakuru yawe sha nanjye ndaho nyine tu gake gake ntabwo navuga ko ari cyane yewe gake gake kubera iki se ntabwo nakubwira ko ari cyane kubera ko ntabwo ari neza shamva nyine papa Alice yarahindutse cyane byatari Alice yarahindutse gute nyine ntabwo uri kunsobanurira guhinduka ntabwo uri kunsobanurira mbega reka nako tube tubyoreye ibyo reka dusubire inyuma ho gato numvishe ngo wasuye Alice ku ishuri bo byari mu nshingano zanjye reka ndi nyirasenge byarantangaje biranantungura nibashije uburyo tugeze usura umwana yiga muri segonderi ambwira ko amusuye ahagereye muri kaminuza nabimbwiye genda banza ndatungurwa ntugire ikibazo reka umwana ugomba kumuganiriza akamenya ko afite nyirasenge akamuba hafi nuko ntazi amakuru yaha nyine musaza wanjye meza ate musaza wawe ubwo uzi ngo ni musaza wawe uzi wa mbere wumva yahindutse gute nyine niba abagore baramuroze niba byaragenze gute nanjye ntabwo nakubwira ngo byagenze gute ariko asigaye afite ibara ry'umukobwa hariya niryo rinsenyeye niryo rirunduye runo rugo ntuzi ubwo yaba yarakuburanye iki ku buryo yajya muri iryo habara ry'umukobwa mwarakundanye iriya myaka yose uya ntabwo nta imana ni banyurwa nyine ntabwo banyurwa ntubizi se ntabwo banyurwa baze nawe umugabo uva ku mugore nkanjye akajya ku gikorwa gisa n'izo ntebe yaransebeje mu buryo bugaragara cyane ntabwo ndi kubyumvisha ibintu uri kumbwira ko umusaza wanjye ni ukuri pe ntabwo ndi kubyumvisha ukuntu mwakundanye ntabwo nabyiyumvisha shaba byibonera muntu we yenda uko ugiye kumara iminsi hano yenda nawe uzabyibonera uzabibona ariko gusa yarahindutse yabaye mubi urumva mbega yarahindutse cyane ariko nkibaza basi yaza no kunsebya akajya no ku mukobwa ugaragara gusa kujya ku mukobwa ewana mana we sinakubwira ntabwo ndi kubyumva neza ngo ntiyabikora kubera mpari ndaza kujya kureba nyine uko bimeze nganire nawe numva ikibazo kiri gupfira nawe nzakubwira nyine sha umuganirize uburyo ntabwo tubanye neza kubera iryo habara rye ry'umukobwa niba ryaramuroze sinanabimenya kubera ko ari uburozi kuko ntabwo wambwira ukuntu mwakundanye gutyo mukaba muri gushwana mugira ikintu ntabwo ari byiza sibyo genda muganiza numva uko bimeze sha wenyine nta kundi reko kanjye mu cyumba nta kibazo kweli ni ya mama mwanaume nilikujali kwa kila hali mapenzi umeze bite se ni sawa mwana umeze ko ni sawa ntare biragenda se nta kibazo ese ko mbona wicaye gutya umaze kurya mu kanya ko mbona n'igifu cyazamutse umva nibereye ahanga ibya mbere mba nabiriye cyara ubu nabikenyereye ariko umaze kubyiwa wabanza bagufashe neza babaze ni nkwirire uba twigendeye tujye gusigara kagenda zana agatebe tuganire wawufashe n'aka ngaka nyine nta kibazo yambaye no kwicara kwicara hasi yano ndamenyereye nanihagararira hano ahandi se biragenda nta kibazo tu mba nibereye hano nyine ndi mu kazi ko mu rugo bisanzwe baba bagusize hano mu rugo bose irungu riba ryanyishe kabisa none se ubundi ubungubu babundi bazimutse bagiye ko mbizi ko nta kazi bagiye hari igihe wa mukobwa wa hano umwe bita keza nyine ubushize nyine yari yaje arazamuka ariko si ubundi waje hano utuwe n'umusaza we ahubwo niyo mpamvu ndajya ngo tuganire ahubwo sintaga ahari bose bagiye ese nta musaza we yagiye agendeye rimwe wa mukobwa ejo n'ubundi ntabwo yaraye hano uyu munsi ejo yari yagiye musaza we rero yagiye muri kino gitondo nanjye mpita nteka ndibirira niyo mpamvu usanze neza kuri iyi ese basigaye bafite akazi se akazi ka mva nawe ra ngo akazi kugira ngo nagira ngo wicare tuganire nta bantu benshi barimo kugira batunguka cyangwa ubundi ibyo
ngira nicare noneho mbwire niba ndashaka ndikumva ari ibintu bigiye kunzanamo ukuntu gahunda zimeze kirajya ngo tuganire akantu gato kirajya ngo urumva mpereze makuru afatika n'icyo kintu kinzanyanga niwe nari nje kureba rwose kirashaka ngo mpereze makuru ajyanye no kwikeza na uburyo mubayemo na musaza ndikumva ushatse kunzana mu bintu birebire rero bansigiye ibiryo gusa nta cyo cyari gihari tangiye kandi bya bintu kandi se byaje ikibazo kandi ntago ari ikibazo numva kandi ngiyewe mbwira ningura agafanta urabasha kumbwira amakuru yose afatika ndakubwira ibintu byose ariko ibintu byose uri bukenere ndabivugisha ukuri sobanye ko ngira ukuri se ariko hatagira umuntu ubimenye nta nubwo rwose wagiye njye nagira ngo uburo twagiye ku kintu ushaka amakuru yuzuye njye niyo ndimo gushaka rero njye nagira ngo ubwire umpereze amakuru afatika kuri Keza mu busanzwe ko umaze kuba igihe kinini ahangaha ukaba umuzi njye nagira ngo ubwire Keza abayeho gutaha mubanye gute na musaza we abaho mu buhe buzima bwe muri make Keza rero ubuzima bwe bwose uruka cyagiye nkubwira musaza wakamerera nabi Keza mbona azana n'abagabo hano bakinjira mu nzu bagakora ibyo bakora bakinjira mu cyumba nanjye nkabakurikira kagenda ku cyumba nkumviriza nkumva bibereye muri byatu nijoro bakabo uzi ko hari n'igihe ntaryama bakaryamana tu nkagera saa 7 bari muri byatu gusa none kandi banasinze naho abyukiye akabyukana hangover byabisaza nabyo bikaba biraje ubwo muri make uzi ko urimo kwanga kunshi intege muri make ni nkaho bakambwira ngo ni indaya byoroshe se ahubwo kandi uriya mukobwa njye naramwizeraga nk'umuntu dukundana dupanga no kuzabana hari n'igihe baza hano bakabikorera muri salo hano muri salo bagafunga bakambuza no kubanyura imbere gusa ibyo bintu mbwira biho uzi cya gihe ko musaza we yamereye nabi aranambwira ngo amafaranga dutunze ngo nayo Keza akura mu buraya ngwiki mu buraya shaka umbwira yuko buri munsi amafaranga mubone umunsi ku munsi aba yakoreye mu buraya hari n'igihe ibigabo biza bikamutwara bikabanza izo nkuru ntabwo nzishaka bose babarira ntabwo ibyo bintu njye mbishaka kubyumva pe utumutunzwe n'amafaranga bamuhereza kugira ngo y'uburaya mba mubwire ukuntu bimeze ariko nakuwe nta kintu cyinshi nakubwira ahubwo urakoze cyane amakuru nashakaga nayo ngayo kandi uzabigira ibanga urakoze nta kintu utaza kumubwira ko nageze aho ngaho urakoze kubunguriye akantu